Amahoro amahoro, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Ndabasuhuje mwese mukomeje gukurikirana channel yanjye. Nimba uri mushyashya nawe ndakwakiriye, karibu mu muryango. Nizere ko mumeze neza aho muherereye hose ku isi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uko wategura igitoki cyiza kiryoshye dushyizemo ubunyobwa bufashe. Ushobora gukoresha ubunyobwa bw'ifu uko bigushobokera, nta kibazo, ariko njye uyu munsi nahisemo gukoresha ubunyobwa bufashe. Ngiye gutangira mbereka ibikoresho, mbashyiraho lisite y'ibikoresho turi buze kwifashisha mu gutegura iki gitoki. Nk'uko mubibona, biri mu ingredients, ziri mu Gifaransa no mu Cyongereza, buri wese uko yisanga. Dutangire dukaranga karoti, ubundi tubishyiremo n'ibitunguru n'amapoivron, ibirungo byose bishoboka, amapersil, amaseleri, byose washyiramo nta kibazo. Ubundi tuvange neza kugira ngo zishye neza. Ubundi ushyiremo na kunyu, ushyiramo umunyu kugira bize kuryoha ku bakunda umunyu. Dushyiremo za tungurusumu, uze gushyiramo na ibirungo byose bishoboka kabisa. Ndaza gukoresha ngewe iyo ndi gukoresha, ndashyizemo akamagi kamwe, nshyiramo na paprika, nshyiramo na curry, nshyiramo na poivre noir. Wowe uko bigushobokera ushyiremo ibirungo ukunda guteka mu gikoni. Nanjye ahanini nkunda gukoresha ahanini ibirungo nkunda gukoresha byo gushyiramo na ka ntuza ka sauce soya gakeya. Ubundi nshyiremo n'igitoki, mvange kugira ngo ibirungo bifate ku gitoki, bize gukomeza gushya neza. Icyiza ni uko twatekera igitoki ku muriro mukeya kugira ngo bitaza gufatamo hasi, kandi igitoki gishya vuba, turabizi neza. Niyo mpamvu tugomba gutekera ku muriro mukeya kugira ngo kize gufata umwanya mwiza, kigire umwanya uhagije gize gushya. Nshyizemo inyanya ziseye, ndashyiramo na sauce tomate. Sauce tomate igeze mu bubiko bubiri butoya. Nimba watetse igitoki cyinshi, waza wakongera quantité bitewe n'uko umuryango cyangwa n'abaza kuza kukirya bahangana. Uvange neza kugira ngo sauce tomate nayo igere hose, ubundi dufata n'umwanya wo gushya, dukomeze tuvange neza. Rwose byaba byiza uretse inyanya ni na sauce tomate bigashya. Impamvu navanze inshuro nyinshi kugira ngo inyanya zize gushya, kiraza gushya gisa neza gitukura. Ndakoresha amazi ashyushye kugira ngo bishye vuba. Aha nakonje washyiramo, ariko icyiza ni ugukoresha amazi ashyushye, bituma bishya vuba. Ubundi uvange neza kugira ngo turebe niba nta byafashe hasi, ubundi dupfundikire dutekereze bishye. Nashyizemo amazi atari menshi cyane kugira ngo kiza kuza kuba kirekuye. Uburyo rero napimye amazi, ngenda reka amazi, nshyiramo amazi sindeke ngo birengere igitoki hejuru cyane. Ubwo ni uburyo ubwo mbimeziramo. Nawe ubwo nibwo abantu benshi mu gikoni dukunda gukoresha gupimisha ijisho nk'umunyu urugero, murabyumva. Ubundi dupfundikire tureke igitoki gifate umwanya kize gushya. Murabizi ko igitoki gishya vuba, nta kibazo. Ubundi dukomeze, ngiye gukoresha ubunyobwa bufashe kandi buhiye. Ndaza gufata ibiyiko bibiri by'ubunyobwa, ubundi nshyiremo amazi agize amazi ashyushye, biraza gutuma bufatanuka byoroheje. Ushobora gukoresha n'ubundi bunyobwa buseye nta kibazo, uko bigushobokera. Ikindi kandi ubunyobwa bituma bugira, ushobora kubuteka mu buryo bwinshi. Mu isombe, nkunda kubuteka mu isombe, nkunda kubuteka iyo nshaka gukora nk'isosi wenda ni urugero, cyangwa ukaburya nko mu mugati, nabwo biraryoha cyane. Ubundi igitoki nikimara gushya 80 nko ku ijana, ndaza gusukaho hejuru. Uvange, ubundi kiraba cyahiye. Dore uko mubibona cyahiye, kirasa neza, kiraryoshye. Nawe batuye, nimba udakunda n'igitoki, uzagiteke mu buryo uzambwira ukuntu kiba kiryoshye. Ushobora kukirisha avoka, cyangwa se ngewe ngiye kukirisha ibishyimbo. Nakoze ibishyimbo na épinards, biraba biryoshye. Ushobora kugiteka no mu bundi buryo butandukanye. Nuko ndabashimiye mwese mwarebye video yanjye. Nimba hari icyo yakunguye rwose, ukore subscribe, n'izindi video ziraje. Ciao.